niyo yatangiye batangira gusaba hangaha tumuyine asabirana na Mugyenyi kandi nishikije uyu munsi niyo ijya kutushyirira ku musozo none ndi hano kubakira mu rugo rwacu kwa Mugyenyi kandi ari iwacu ntabwo nibuvuge amazina nijya kuvuga amazina ntabwo nibubabasha ariko reka mbasabe mwikomere mu mashyi kuko kuza mu bwinshi kuko kuza mu ntamba yo twari dukeneye na twababonye ubundi baravuga ngo nyiramaso yerekwa bikeya none mwibare kuza mana y'umuje bahereza umukiza abavuye hafi abavuye kure abiki gice abo mu bice bitandukanye mwibare kuza ndabakiriye hano mu rugo iwacu mwibare nababonye ntabwo nibuvuge amazina nimvuga amazina biraza gusaba kugira ngo buri muntu wese musobanureho none ngiye kubakira mwese koko mwaje iwacu ubundi birakoranye biragoranye kuba wakira ukagira abo wakira ukagira nabo utakira kandi mwose mwana batumije none ndabakiriye mu izina rya Yesu mu rugo iwacu abakozi b'Imana abo nibo batandukanyeho n'abandi namwe mwibare kuba muri aha ngaha reka Imana tuyongera yandi mashya hari ibitara byinshi byabayeho hano abakozi b'Imana badahari ahubwo hariho abandi bantu hariho ubundi buyobozi abayobozi ba leta bari muri uyu mwanya kandi mu bice bitandukanye abavuye abe mu gice cyacu cya Tanzania cyangwa mu gihugu cyacu n'abavuye hakurya muyumve neza namwe ndabakiriye hano iwacu mwibare kuza abayobozi abebembezi abategeke abo ngabo baba barahawe umwanya wabo ntabwo ushobora kububuza baravuga ngo utazarwanira icyubahiro abo ngabo babyahawe n'Imana hamwe n'abakozi b'Imana Imana y'umwijuru baheze mu gihe mwibare kuba muri aha ngaha baka Bishop bose Pastor Jane Reverend Imana y'umwijuru baheze mu gihe abo ngabo nibo ngomba kuvuga amazina mumbabarire abakwe bacu baje gutsinda umukobwa cyangwa baje gutsinda uyu munsi mwarasabye uyu munsi mwaje gushyingirwa ni mwibare namwe kuba muri uyu mwanya mwibare kandi gufata amasaha kutaturushyaho kutatuma twitomboye ita mitima yacu mwibare gufata amasaha Imana y'umwijuru ibaheze umugisha Pastor nakubonye n'abandi bapasiteri b'umwazananye Imana y'umwijuru ibaheze umugisha ni mwibare kuza muzeka bange nakushimiye ku ijaha ubwo mfite impamvu kubera iki muvuze ubona muvuze mu bakozi b'Imana Pastor Benoni n'abandi abo nazi turabanezerewe mu izina rya Yesu mwibare kuba muri aha ngaha ni Pastor ab'igice cyacu namwe mwibare kuba muri uyu mwanya kandi turabakiriye hano Imana y'umwijuru ibaheze umugisha kubwo gufata amasaha kubwo kuza kare kubwo kutukunda kutaturambirwa kutaturuha aha ngaha haba hariho amako buri munsi Imana y'umwijuru ibahereze umugisha mwibare kuba muri aha ngaha mwibare kuza menya mutari aha ngaha byatuyobera mwibare kuduhereza iseni mukadushoboresha gukora ubukwe Imana y'umwijuru ibahereze umugisha mwibare ndabakiriye mwese abavuye Kampala nababonye abavuye mu Ndinzi abavuye Rwambaga abavuye Nyabarungi abavuye Nshara abavuye Gakamba abavuye Makuta abavuye Bubare abavuye Karagwe abavuye Bwizi abiki gice bose ndabasa n'abavuye kure abavuye Gomba abavuye mu bice bitandukanye turabanezerewe aha ngaha mumbabarire koko hariho nabundi ndabakiriye mwese abonzi nabo ndazi sinakwibeshye yuko mwese mbazi ariko inamba nini ndayize mwibare kuza Mugyenyi abantu baje abo bashoboye kubisobanukirwa n'abo batashoboye kubisobanukirwa abavuye Benako abavuye mu Rwanda hakurya Imana y'umwijuru ibaheze umugisha mwibare kuza gishaho mukareka ibyanyu mukaza mukaba muri aha ngaha byari mu gihe cy'izuba ariko twebwe Imana y'umwijuru iradukunda icyo nacyo ntabwo nabura kukivuga umunsi w'ejo Imana yaduhaye imvura n'ejo bundi yaduhaye iyindi none iyo mwana reka tuyihereze amashyi ndatekereza ngo buri muntu wese yaje aha ngaha yatuje yaje aha ngaha ari nta bwoba afite
anahita aguye umuntu yamaze kugira icyizere yo kwiribuka mwibare kuza mwibare kubahanga mwibare gusa neza mwibare kudubereza isene mukadushoboresha gukora makwe ahanga amapere narabivugaga abandi babisobanukirwa nabi ntabwo nagira ngo abantu babisobanukirwe neza mwebwo nkuko mwirewe uko nguko ni mwebwo mudushoboresha gukora amakwe twebwe ubundi ntabwo tubasha abatubashisha ni mwebwe muduhereza miliyoni 50 tukazishyira mu mbuko ubukwe bukagaragara nk'aho buraho bw'amani ariko aho mani ni mwebwe reka nongere mbasabe kwikomera mu mashya cyangwa se ufamilia yacu bakomere mu mashya ubundi rero uravuga umuntu nabisobanukirwe neza abantu ntabwo babashaka umunsi w'ubukwe ntabwo bashaka cya gihe wagiye gukora ubukwe abantu bashaka inyuma hanyuma ubukwe bukazagusangana abantu bikazaguhesha ayo mafaranga yo gushobora gutunga abantu bantu ariko iyo ushatse kubwigeregaho tugiye ngo ubonye kwa Mugyenyi ari abantu benshi hari abantu 1500 cyangwa 2000 kagiye nijye yo kubako njye gukora ubukwe bw'abantu 1500 kandi abantu usanzwe utabafite birakugora none mwibare mwibare eh ko urabake kuvuga uti nabonye ibidara 15 kwa muno umuti nangire kagiye nijye kubikora na birashobora kukabikora ariko abantu bose siko bashobora none mwibare kuza mwibare kudushoboresha twebwe twiko ntabwo ari twebwe mwibare kubaho ntabwo abashaka umunsi w'ubukwe ngo bikunde abantu ni abaha bakera twebwe twabasanze muri uru rugo mwibare kugumaho mwabantu mwe muragira ngo ubwo turi beza cyane ariko mwibare kutwihanganira mukaguma aha ngaha mwibare none bambwiye gutebuka kandi nabirakwiye abantu bose bari aha ngaha barashaka kuvuga aha ngaha bose barashaka kuvuga none njyewe ngiye kugarukira aha ngaha kugira ngo mbahereze umwanya muvuge si byo se nta bindi ni mujye gutindaho Mugyenyi Imana mwije guheza umugisha ndabirekana wibare kutwicara kuduhagarika mu kidara cyawe uyu masaha tukaba turi aha ngaha n'utunanize byagashoboka tukatunaniza nituboneke aha ngaha uyu munsi wibare duhesha icyubahiro wibare kora musini ya gatandatu tukacamo gukingira tukakingira ibyo ngibyo nubanze kurwana twebwe ntabwo tubanza kujya mu bukiko n'abakobwa n'abana byo ntabwo bijya bibaho iyo bukeye tuvuga ngo uyu nguyu ni ugushaka turagitegura icyo tukagicisha iyo tuvuze ngo ni ugushyingira ni uko nguko ntabwo tubanza kujya mu muzeye yadukoreye neza kare wibare kutuyobora neza wibare kudutunganya wibare kutworekera ko dukwiye kugenda kare Imana yamujije guheza umukiza hari ibyo ejo bundi nakomeje kuba numva twebwe menya ntabwo tubanza ntabwo isi dushakisha ngo abantu babanze kudutindaho ngo bavuge ngo bateye bate ngo barasa bate keretse ubaye utari uwiri ishyanga ariko uwiri ishyanga akwiye kuba tuzi kandi n'utari uwiri ishyanga no wirinde nawe yaba yaratwumvise none wi byo kubanza kuba ngo umenya ngo bigere bikozere bito ajya ndatekereza aho twagema hose tukwiye kuba duhashyingira kandi tukwiye kuba duhashyingirwa none nubwo wa muninga reka nifuze kugarukira ahangaha abantu mwese twabakiriye njyewe nari nacyo Imana w'ubukwe aho bidatunganye mu ngirira imbabazi kandi namwe murireba mubaye mutigije nkana mubaye mutigije inkana namwe mwenyine mwakwireba muri benshi ni ukuri icyo ngicyo reka tugikomere mu mashyi mu izina rya Yesu none aho byaba bitagenze neza mu ngirira imbabazi mutubabarire ariko ubundi twebwe dutegura twe nawe buri muntu wese anyurwe buri muntu wese yishime buri muntu wese anezerwe byashoboka kuburaho ahandi Imana yamujije bagirire neza nari nanze kuvuga ku mazina y'abantu ariko reka ngusabe sane imbere muri uru rugo uyu mwana nabwo umunsi none nsabe famire yacu mumukomere mu mashyi hanyuma yiyicarire wake mbogo nawe ubundi mumugarike wowe baramuzi uyu mugabo niwe nawe simuzi se ariko nanjye mubonye uyu munsi naba ariwe banyita ndandigiyeho none ahandi Imana yamujije kugereza umugisha amashaha isaha ntabwo ari amasaha none kureka gutwara amasaha wa mugani
sandu wongu wo chaje tujye nshara na karara uwo mwana yahaye kararinga maze tumubonye uwo munsi twebwe buhaye mutazi wabo abo rebaga bagiye twebwe turavuka iwacu na none nongere kuguhumuriza ubundi nongere kuguhumuriza ubundi kumenya aho wakize inka yawe kumenya abo washuditse kumenya abo watembuye abo wari utazi kutureba uwo munsi ukadukunda uwo munsi tukagusaba inka njya guhirwa nsanga dufite agakwate uri umugazi mba ndahiriwe kuko ariyo nshaka none reka ngarukire aho ngaho Mugyenyi aba ariwe nshima aba ariwe mvugaho Imana yumuje kwezi umugisha wibare kututunganyiriza byose ejo bundi kohereza ejo ngira ngo nakomeje kuba mbitekerezaho navuga menya agiye Mugyenyi ntabwo naba ndaho ngaho ngo ndare ku ijoro nangwa ngomba kuba ngiri hato kugira urugo nk'urwa gutunga amashyo cumi nk'aho ariko jyewe sinshaka kugira ngo ugeze cumi nawe usigaye kuri cumi koko menya wowe utunze cumi ntabwo yanguye nabi ntabwo nigeze kwikangura ngo nkangukire ku musonga w'ishambo ryawe ubu niyo mpamvu nifuza kugira ngo ningeza cumi ugeze cumi n'abiri kuko ntabwo byigeze bingwaho nayo inka zapfuye hariya warampamagaye ufite amashyi wari ugejeje amashyana umereza inkenya kandi nabwo wari warambaje inka niyo mpamvu ugatereza baduhaye inka umbanzika inka zapfuye umereza iyindi zanze kuko byari kuri jyewe zanze zipfuye kuko wowe wagombaga gukora iby'abantu ntabwo wagombaga gukora iby'Imana hariho igihe umuntu akora nk'umuntu agashyira ahagarukira Imana yigakora nkayo ariko wibare gukora nka mukuru wawe Imana yumuje guhereza umugisha buri munsi mba n'iki n'ubu nyigarukeho wibare kuruhura data uvuye ku ishuri wibare kuva ku ishuri cya gihe twebwe data yatubyaye kukirenga bazana wamugane wabahima urugo rusuzuguritse inka zibyara magana ane zikazipfusha zose karara adahari yaragiye hakurya abandi byicansemo bitagenze neza ariko wibare maze kugaruka ahangaha ibintu birakomeye mwibare baramu bacu bari ahangaha namwe ndabanezerewe abashaka bashiki bacu n'abo dushaka bashiki babo n'abakwe bacu kandi abari muri uyu mwanya abashaka abakobwa bacu namwe mwibare abashe bibaye bitari bagore mwahagararaho ede kikemwa abari kusohera mukomu abakusohera bashiki bayitu mwibare kuza buri munsi kandi kubahamagara mukaza Imana yumuje baheze umugisha ngendanye nawe neza buri munsi ntabwo mfatira mu mufuka w'inyuma aha ngaha mu ruhande aha ko kubika dukeya umfatira mu mufuka w'inyuma ugarutse aha ngaha ibintu byagiye mu buryo baduhaye icyo gukora turagikora Imana niyibare bashimire mwese bene data kugira ihato kutagira ishyari kutanganaho kutaryana kutumvirizwa isi mwibare Imana yumuje baheze umugisha menya mwibare kuba kugira isi icy'isi yatwigaho Imana yumuje urudibare shahazagi kandi nsohoreza aho ngaho Mugyenyi jyewe ndashatse icyo kuguhereza numva na cyose ariko cyagahire ndatekereza ngo hari igihe uwo munsi warihagishije ujya mu mashyo yawe wanumereza nk'inka imwe ngo ni nk'inka amasaha mvugishije nanjye akumvugishije ko nakabaye nkuvugaho ariko nabyo twabisezeranye kugira ngo duhereze abandi amasaha bavuge nanjye mu bashingiye nashingiye kuko nakoshe inka yatumwiye inka nayizanye irahari ariko muzaniye inka mu kaka Thank you.
n'imibare nabishyize ku ruhande nawe cyagiye warushoboye kuba ndavuga ngo apa ntabwo naguhereza icyo ndafite kandi nanze icyo kuvuga ngo uze kuva ahangaha ubanze kumenya ugende menya ngo byahe inka barazizanye zatinze ariko ziraza ntabwo turi buva ahangaha zitaragira bazizanye ntabwo ari bya bindi ngo konga ko yazigamba naza kuzihereza bagiye kuzizana wari bo bafite akamiyomi aze kumfata ukuboko zimuhera iki narazi kuzana isene nazi guha n'ibindi byose ndabifatanya nawe nibanje ntiyaguma turarifatanya nta kintu kiri bubureho imana yamugiye guhereza umukiza wibariye kutwubakira urugo wibariye kubikora n'abakuru bacu ni mwibare wibariye dene wibariye wasare mwibariye gatagwa wibariye kandi none ndajya kubavugaho ibi ndabavugaho bya bindi nabavuzeho n'ubundi nta bindi bishya icyangombwa ni ugufatanya rukundo yagumeho si byo se rukundo agenda yagumeho wa Mugyenyi twagira ngo n'ubu harafu ntabwo bufitemo intego ntabwo bufitemo ukurira uri barira araba afite ikindi kibazo ni ubwo harafu gusa ok ente mukabwo sereze Mugyenyi konka n'umanyongo amasi ya gonta gaterana na nyina inyamwe zanjye wende cyore cyo kugira shuse konga umuntu nore kandi we yatura konga umuntu kwereze ente mukanga tukatukuru ntareke kwiga abatutsi karara rwese karari jo gambe kandi umwana witenjura naye bari Mugyenyi umwongeremo sente umwana wo gwahurire ahurire atabone ho bagarira ho nyopango aba karcho ruyamba cyarwo esa shimwe mani shimwe cyane amazi nakarara joni munuma nanjye ndanezerewe ezerwe uyu munsi ubukwe bwa Mugyenyi ibi ngibi nta muntu ujya ubyikorera bikorwa n'Imana umugabo Mugyenyi afite ubushobozi Mugyenyi afite cyangwa icyo ahawe cyose cyangwa icyo yaba afite cy'agaciro yagihawe n'Imana reka Imana tuyikomere mu maki mu izina ryayo ndashimira Imana Mugyenyi ikugeje kuri uyu munsi yakurinze burya Imana niyibare